Umva, dore videwo ya Yampano, muri kuyireba. None mureke mbabwire, tureke kubeshyanya. Videwo ngiyi yose ndayifite. Yampano, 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 icara wige, ngwino nkwereke videwo. Do ngiyi, ariko sindi buyibereke kubw'umutekano w'abana bareba videwo zanjye. Ahubwo ikibazo ni iki: Yampano muri ubu buzima arantengushye. Wenda ikintu ufiteho pe, nk'uko abantu bari bari kubyeditinga pe, muri kweditinga, tujye tuvuga ukuri guhari. Yampano, muri videwo urivugira ngo umukobwa arakubaza ngo kuki ufata videwo utambwiye? Nujya ujya gufata videwo, jya ubanza umbwire. Akanakubwira ngo videwo byose se ubundi ndabishyiramo, nijya kubibumvisha byose videwo. Ariko mu buzima busanzwe, Yampa, Ese reka ndebe. urantengushye, urantengushye, urantengushye. Wenda ufite igipipi, bajyaga batudaratira abantu bafite udupipi. Uyu munsi wa none ni wowe muntu ubashije kujya hanze wenda ufite igipipi gifatika. Ubundi bajyaga batwereka udupipi. Kuri uyu munsi wa none ku gipipi ntabwo turi butere commentaire nyinshi, kuko urahagije mu kuba uhagije. Abantu bakomeje kumva bari kuvuga ngo Yampano ngo bamushakire bodyguard ziri bumurinde mu mujyi wa Kigali, kuko abakobwa bazaza bamufata ku ngufu mu muhanda, kuko ngo mu majyepfo ni umwami, bimwe Davis D yivugisha ngo ni umwami w'amajyepfo. Dore umwami w'amajyepfo ni Yampano. Nyuma y'ibintu byose, umwami w'amajyepfo twamaze kumenya uwo ari we. Dore Yampano nguyu, arashoboye, aranashobotse, arashobotse ariko ntashoboye nako. Yampa, umeze nk'abasaza pe, isubireho. Ntabwo ari uko. Urabona ukuntu umwana yari yakwihaye neza, yatandaraje. Ariko tugaruke no kuri uriya mwana w'umukobwa, nawe aragenda akaryama akamera nk'akarubo, nta buja ntagira ate, aragenda akaryama agatandaraza. Ubundi gusa gutandaraza, iyo mpano uriya mwana w'umukobwa arayifite. Uzi ko kamera zari gufata zigafata na prank ya nyababyeyi? Habuze gato ngo tubone no muri nyababyeyi uko hameze, kuko uriya mwana ikintu bita gutandaraza aragishoboye. Mbega umukobwa! Ye muko, ibintu byo gutandaraza wabyize he? Urabibashije, uranabishoboye pe. Uratandaraza ukavuga ati Ariko nawe undi munsi nujya ujya kutwereka videwo nk'iriya, jya wisubiraho, unabuje byiburamo gakeya, tubone ko unabishoboye, byibura unabimerita. Utandaraza twabonye ko ubizi, ariko jya unanabifiringa nk'umuntu uzi neza ko bari gufata akavidewo kugira tuze gufiringa videwo, tubone ko byari ibintu bimeze neza, byari biryoshye. Ariko Yampano waragenda akakuryamaho akagira ngo ni nyezamu ufashe umupira akaryama. Hey, Yampano we, Yampa, uwakunyegereza, uzi ko ngira ngo ni nyezamu ufashe umupira, kumwe nyezamu atera umupira agahita aryama ngo wa, ubundi agahita afata positeri kugira ngo bafate iyo foto. Wagira ngo na Yampano yari ari gufata ifoto, yari ari gufata videwo. Yagenda araryama, yari yiryamiye mu gituza arasinzira, ntiyibukaga ibyo arimo. Yampa, ni kuriya buri mu buzima busanzwe, tukuyeho ibya videwo, ni kuri ujya ubigenza. None ikibazo ni kimwe, mumbwire, nyuma y'iyi videwo abantu 100 nimwandika ngo tudarapire iyi videwo, nanjye ba nyira kuyifatira baravuga ngo jya ufata videwo wabanje kumbwira. Nanjye mbanje kubabaza, iyi videwo nyidarape cyangwa nyireke? Abantu 100 nimubwira ngo yitutarapire, ndayidarapa nanjye, icyo ndagishoboye. Na ba nyirabyo banze kubyibikira barabidarapa, nanjye ndabidarapa. Mumbwire gusa igo cyangwa hoya, ndarape sindarape? Muri commentaire, ndarape mbireke?